Yesano turi kuri stade ya Mahoro harangiye umukino w'ikipe ya Gasogi Sport birangiye Rayon Sport yegukanye amanota 3 ku gitego kimwe ubusa cyatsinzwe ku gitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Charles Bare akaba ari amanota 3 ya mbere ikipe ya Rayon Sport umusaza bimeze bite baho marakoze cyane mbasha kwishima banyita gacuma cyicukiro mu gitondo natangaje ndavuga ngo KNC asigaye afite umwanda ku munwa tugiye kuhanagura akaraba yiborose uno musi wanone tugiye kumuzibyo none ngize amahirwe nkuko nabivuze imana iramfashije none rero banyarwanda kazi aho muri hose twishimira uno tsinzi Rwanda na APR nayo soko nyanga nayo niyikurayo sinyifurize gutsinda nayo niyikurayo ndi umureyo ariko nabwo nifuje ko APR yatsinda niyigira amahirwe izamuke hari havuzwe byinshi imbere y'umukino urabona abasore bawe cyangwa se abakinnyi ba Rayon Sport ari imbaraga byabongereye abasore banye mfite ubundi bari baduteze ngo namutoza dufite ngo dufite ngo n'abakinnyi dufite ariko dufite ngo ngikipe ngo tugiye ngo n'ikipe ngiri ku mwanya wa mbere twagaragaje imbaraga abasore bacu batwetse batubwiye ati reka tubereke imbaraga dufite abarezo dukoresha nayo tugize amahirwe tuzikoresheje KNC ariko mumubwire ngo amagambo ashiriye ahangaha nubwo yavuze ariko tumwetse cyo gukora afite umwanda ku munwa agaragaza agabanye umwanda afite yiborose ajya avuga manje kwiborose nibyangaza azaze nk'abareyo tumutwerere borosada cyangwa se amanota 3 ya mbere muri champion umunsi wa gatatu nubwa mbere utsinze match byo urabona mugiye gufatiraho cyangwa ari ekipe urabona rutse kibura uyu munsi wa none nandi ekipe izongera kumagarika APR nize nyereke ko mfite abasore ndashaka kuyirya na mboga nzayirisha ubugari na mboga mama bure nyina gacuma cyo kiro mama bure nyina pere nzayirisha ubugari na mboga inshallah yarashibirinduye amakuru abakuru karame karaza tumeze neza cyane ubu turishimye cyane aya manota turayabonye kandi twari tuyakeneye cyane cyane ibigambo byari byavuzwe na KNC avuga ngo agiye kutubabaza nta mwana usicyaravoma nta nubwo bizanakunda iki ni ikimenyetso kimwereka yuko ubushize yaravuze ngo zaba imfubi noneho abaye imfube kabiri icyo nicyo twashakaga aya macho yibonye tu nge mashini nishimye cyane Rayon Sports ni ikipe ituma amaraso ni ikipe yacu Rayon Sports urumva ni ukuvuga ngo biriya amagambo KNC yavuze tuba twayumvise ariko KNC ajya amenya ko iyo ni ikipe yacu y'abasaza twebwe ni ikipe yacu biravuga ngo tuzazira ngo byabareya bara twabumisha ibyo barimo ariko KNC ibyo yavuze byose ibi arabizize wabibonye ko yabizize wabibonye hanyuma ukomoshe ku kantu k'abasaza abo mwita basaza nyine muri reyo ndavuga bamwe bahozeho bivuga ko nabo banateguye match bizera ko mufatiye hose abo bahozeho twebwe turabubaha n'abantu bacu turabizi ko baduhaye byinshi ariko njye basaza navuze nkanjye ndi umuntu mukuru ariko njye navutse mfana Rayon Sports iri mu maraso amaraso ayangayangaye Rayon Sports umuntu uyifana ntabwo ayiva bro umuntu uyifana Rayon Sports yaba mu bibi yaba mu byiza ni ikipe yacu iduha mu maraso tuvuka mu basekuruza mu bisekuru byose ni abareyo urumva Rayon Sports muri fan nta murara gwayivaho arabonje arumva ngo twagiye ngo hariya abonaga baba bareyo bro babaje kurera amafaranga aho twe turabareyo urumva Rayon Sports rero izaho ari Rayon Sports haba perezida ngo wenda afite ubutwayi urumva yareguye ariko twe dufana Rayon Sports aho tufana umuntu dear friend urumva kandi kubwenge rwose hanyuma musasa
Nanjye ndi umureyo iwacu ni Nyanza mu Rukari nitwa Munyirwa Inos twebwe dufana Rayon kuva kera twajyaga tujya kuri malaria tukagenda dufite bitanu tukabitanga ariko ikintu nifuza kuri bari abasaza nibyo bishyize hamwe pe ariko nibategure uburyo burambye bwa Rayon bwo kubaho atari ukubaho kubera ko bahari ejo bundi bashobora kuba bashaje abana babo bakajya mu zindi business nibite kuri Rayon ariko bakwiriye gufasha kubyaza umusaruro abafana dufite barangiza bagategura Rayon Sports irambye apana Rayon Sports izabaho ikoze umuntu umwe yikoze ku ikofi igihe numva aricyo nabisabira kandi barakaza neza turabakunda ntago yari kudutera ubwo uko ngiye naze nizeye kwitsinza ndi buyibone nubwo gaso gikomeye uvanguye championa abantu bayitege nibavuge ngo APR yaguze neza ngo Rayon Sports irakomeye uvanguye iyi champion igiye kuzabamo guhangana nukuvuga ngo nimba magaje azakanganya na Rayon Sports akanganya na KNC uvango amakipe yose arajya kuba ku rwego rumwe uvango nubwo tsinze sibyo uvanguye match nyikuyama ko ngiye ndi wa muntu ureye umupira nka wanaliza ku mpande zo kandi kindi hari abasaza hari ukomoje wo muri Rayon Sports nukuvuga ngo ubaho bigeze nugutahiriza umugozi umwe yaba ari umufana yaba ari uwayihozemo yaba ari abadesipora bari hanze baze twubake Rayon kuko nukuvuga ngo Rayon ni iyacu ntabwo igira ikura ntireba leta ngo leta irayishyiramo ruvuga ngo baze twirye twimare ishara uwiteka igikombe azakiduha kandi kintu mugiye gukomereza kuri igiko ubu ni ukuvuga ngo ikipe nuva ngo sifite ubusingizo amanota atanu ni ukuvuga ngo mugiye gufatiraho sibyo nuva ngo buriya nubwo kitaratangira shampiyona ariko uwagiye nuza kwirukankana ntabwo bamuba muri bamwe kuko umenya aho umusiga ishara akazi keza musaza yewe gusa icyo nabwira KNC ariwe mperaho yivugiye ubushize ko ari imfube ya sezo n'ubundi ashobora kuzongera akaba imfube ya sezo kuko amagambo n'umupira ni ibintu bibiri bitandukanye njyewe ubundi njyewe ntabwo ndi umufana njye ndi umukunzi wa Rayon Sports ntabwo ndi umufana njyewe rero igihe cyose nubwo ibintu byakomera mpora ndi umukunzi wa Rayon Sports twishimiye ariya amanota atatu kandi ikipe irimo iramenyerana kandi njyewe ntabwo mpamanye n'abantu bavuga ko twaguze nabi ikipe ni nziza kandi ikipe izakora akazi nyuma y'imyaka itanu reka turebe nayo ibihe biragera kuko turacyari muri kurusi ariko nizere ko abazahatana natwe turi mu bazahatana kandi nawe umupira wawe ubonye mu kibuga murakoze cyane yego abo ngabo rero bari abafana b'ikipe ya Rayon Sports nyuma yo kubona amanota atatu yabo ya mbere y'iyi sezo Rayon Sports izagaruka mu kibuga muri weekend itaha ku munsi wo kuwa gatandatu ubwo izaba ku munsi wo ku cyumweru ubwo izaba yasuye ikipe ya Rutsiro kuri stade Umuganda akaba ari igihe sport rero bana natwe n'ibindi byose urabisangaho interview amakuru yandi yose ni kuri igihe akadomo com hanyuma yuwe ni oze n'ibisanzwe tuzasubire mu biganiro byacu bitaha ibihe byiza cyane Thank you.